Oya, impamvu batanyara. Uzambwira ngo ikigabo kivire kiraje kirananiwe, kinywera agacupa kirashaka kurompeka bya vuba vuba, gishyizemo kitateguye umugore. Eske ngiye nakunyarira wowe uri muntu gara akagira gutya, gakigusa zirataruka. Wowe uranyara? Eh, njyewe. Eh. Niyo urebye mu maso binsomamo. Kongiye kubaha ikaze ku bantu bakurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi mbungubake nte tugiye kubaha kubaganiriza ku kijyanye n'ukuntu umukobwa ashobora kuba nyara cyangwa se akaba atanyara ikaze kuba duteza amatwi aho muri mwese ikintu cyaga kwemeza no munsi rero nuko umukobwa utarabyara aho nukuvuga utaraba mu mama naga ashobora kunyara reka reka bihagazeho ibyo bintu nge nabyemeza ijana ku ijana oya ubundi kakubwira mu bumenya muntu bw'umuntu ntago umukobwa ashobora kuba yanyara kuko ari amavangingo ntago yayagira atarabyaraho ndagira ngo nkubwire ko umukobwa uwo ari we wese avuka ari normal iyo ahuye n'umugabo uzi gucabiranya akazi ndavuga uzi kunyaza nta kuntu atamunyarira hari abagabo rero ubwo bateye nkawe ahubwo reka nkubwire buretse gatoya abagabo bateye nkawe batazi kunyaza abasista wowe uranyara eh njyewe eh niyo urebye mu maso binsomamo asubureka kubwira sibyo njyewe ikintu njyewe ngemeza hose ntabwo buriya kugira ngo umuntu umukobwa yorohe cyangwa yirekure amazi abashe kuba yavamo yavuka sibyo bisaba kuba yarabyayeho kandi ntabwo ari bose buriya ngo hari n'abakobwa bita ba mukagatare reka reka buriya mukagatare baramuroze baramuroze ubundi umukobwa wese ava mu nda ya nyina ari nomo ari normali anyara se bien buriya sinzi wenda nuko yaba ari amahano gukorera akana gato ya sexing ngo uzabigerageze urebe nase kuki uruhinja rukivuka ruza nurenda mu gitsina muganga agahita akubwira ko byo mwana muzima oya reka kubwira urenda no kuri oya urenda nyine bigaragaza ko umuntu ari muzima ni nk'uko agahungu kakivuka diki yakitihagarara impamvu yagarara nuko ari muzima ku musista rero bigaragara ko ari muzima nuko azana urubobere mu gitsina ububere bukaza ari bwo bwitwa ububere ntago ari amazi ishingira kuki se buriya reka nkubwire kugira ngo anyare habanje ububere umukobwa utanyara ubundi arabobera oye reka nkubwire wenda hari abantu babirwariye ibindi birwara bituma kakanya kakarara ntaho urashyira ngo wumve hari umye kandi ubwo bubere butabayeho nari ndi kuvuga ko ngo bamuroze nyine nawe si ngaruka kumuroga niko bateye uyu urahe reka nkubwire se kumubaza kuko umuntu arwara malaria yarwaye iyo ni indwara rusange n'indwara ushobora kuba warwara njyewe hari ibintu tutakumvikanaho buriya ngenzi neza ko uhuye n'umugabo w'umuhanga uri umukobwa umugabo akagutegura neza byabona ngombwa akagusakinga you know sack yes ubwo rero ariko buriya ngenda yize ariko ntabwo abanyarwanda bayizi buriya arabanyarwanda sack nzayibasobanura ku kiganiro cy'ubutaha akagusakinga akatakinga your body ahantu hose yarangiza akayishyiramo we yabyemeye ariko tutamunyarira oya nseka nkubwiye bureka nkubwiye hari ingo nyinshi abagabo abagore ndetse n'abagirlfriend benshi benda gutandukana bitewe n'uko batanyara so nkuvuga ngo nta oya impamvu batanyara uzambwira ngo ikigabo kivire kiraje kirananiwe kinywera agacupa kirashaka kurompeka bya vuba vuba gishyizemo kitateguye umugore eske ngiye nakunyarira wowe uri muntu gane ndakunyarira gute sitankiza muri modu ni ukuvuga ngo noneho kunyara bisaba ni modu se gusa oh yes oya sha buriya reka nkubwire buriya si ngombwa buriya reka nkubwire sibyo unyara n'ubundi uzi ko umuntu bashobora kumufata ku ngufu akanyara ku ngufu kandi ari ku ngufu njye hari ibintu utakwemeranyaho ntabwo wafata ku ngufu si nkuzi ntunzi ngo urarompetse ngo ndakunyare se nkunyariye gute ariko uzi ko umuntu uri gufata ku ngufu ubundi aba ari kwiba abona uwo mwanya wo kukugeza gute kandi ari kukwiba reka twinjire muri iki kiganiro neza rero buriya hari umuntu bitagombera kujya gushakisha isoko ibiriya abo bantu niba ujya gushakisha mukubita mugira utamugeza hirya na hino nta kiba kirimo ni kwa kundi ujya gushakira amazi mu rutare biri gupfumagura oya reka nkubwire ubundi mu busanzwe tumenyereye ko umugore muzima iyo ahuye n'umugabo yishimiye ntabwo mvuze uwo ngo wafashe ku ngufu yishimiye niyo yakozaho gake gusa ariko baduteze amatwi bari kutwumva neza agakozaho gake akagira gutya gake gusa zirataruka
ariko se naba ntakwishimisika za gute ako buri ari kagubira ah buretse gakeya bihera muri mind niba utamanze guhindura ibitekerezo byanjye iske niriwe ntekereza ibintu bibi niriwe ndikushwana shwana n'abantu n'abaturanye ntoje ngo nkuganireze ko mala situation ko niriwe uraje ati mpareza hano ndarompitse iske uri kurompeka mu kintu muwe hari ibintu rero bitumvikana buri ari kagubira nta buri yange ha ikintu cyo kumvikana nawe ni kimwe urumva tunabwiye n'abanyarwanda nta kuntu wambwira ngo umuntu utarabyayeho kuyaba ingu ya nyara yo god ndeka mbabwiza ukuri sinzabazana umutanga buhamya kugira ngo mumenye ko umuntu utarabyaye okay nange reka mubabe bikubabwa bwa mbere byagenze batwara ubusugi bwanjye uwo munsi ntago nanyaye but next ntago nanyaye kuko nari nkibabara ariko maze kumenyera dik inshuko nyine nsobanuka ibintu byo gushukwa iki umutipe yari yaragowe nari nsigaye njya kumwihigira kugira ngo do having sex og iyo yabihoreraga yes ngungu iki ntago yes ntago nangera nk'umugore wabyaye rimwe kabiri nanyaraga nkanjye ubwanjye kuko nkiri umukobwa ntago haburaga amavangi ngo make aza ngo uburiri bugaragaze ko hari ikintu nakoze dutandukanye dutandukanye rigaburira n'umugeni muzima buretse nkubwire aya dutandukanye amavangi dutandukanye amavangi ngo no kunyara buriya kunyara no amavangi ngo ni ibintu bitandukanye wapana kunyara ko jabe kare binuka hoya kunyara binyine nyine oya nako ari kuvuga bikare binuka nawe wicara koza dawe bidi oya wowe ndakumvise oya kunyara kuko ngo already nyine muri guhavinga sex n'umuntu urumva uri haro man noneho ibintu byose nakubwiye so sinziye ku bantu bajya badukurikirana hakigano njya nkora mvuga ko byose biva mu mutwe iyo wamaze gutegura ubwonko bw'umuntu wamwe watumye yirengagiza ibindi byose yatekerezaga yatangiye gutekereza ko ari dikire mu mubiri we n'ikintu gishyashya kimwinjiyemo iyo ari kugiferinga fresh niyo yaba ari umukobwa atarabyaye niyo yaba yarabyaye nta kabuza anyarira umuntu bari kumwe just yindi kumva rero ibyo bintu wena n'abanyarwanda badufashe bakotere comment batubwire uko bari kubyumva gusa nyamara njyewe icyo nzi icyo njyewe bitewe na wena na biology cyangwa n'ibindi bintu bisaba ngo umuntu nibura aba yarabyayeho umuntu wabyaye byo abyayeho reka ngusobanure ho gato wari umugabo ntunabizi umuntu amahamwe reka mbikubwire umuntu wabyayeho buriya sibyo bishobora kuba bitankorerwaho ariko mbikorera undi reka urumva rero already bagomba kumenya ibyo ari byo sibyo reka nkubwire rero ukuntu bigenda nta nosiyo ntayo mu gihe ugishidikanya ko umukobwa ashobora kunyarira umugabo ntabwo twagendana ndashaka kugusobanura impamvu birarutana yego ntabwo aba ari kimwe ijana ku ijana ariko birashoboka neza ijana ku ijana ahantu birutanira ni iki iyo umuntu yabyaye agira ukuntu yaguka mu gitsina cye ndetse akagira n'ukundi kuntu afilinga sex bitandukanye n'umusisi tutarabyara akenshi abasisita ntabwo babazi ibyo barimo ariko bagira ubushyuhe bwinshi n'imfugo ubushyuhe ndavuga gushyukwa cyane iyo amaze gushyukwa cyane iyo uri umugabo mwiza uzi gukosora nimvuga gukosora mwumve ko ari wa muntu nyine uzi kurongora neza ku rwego rwo hejuru ni ukuvuga ngo iyo atangiye kugukorera sex mu gitsina we mububobere iyo asohotse inyuma gake akanyaza gakeya gake atakubabaza umenya so bw'uko byagenze kushiduka n'uburiri bwatose kuko uri umurezi yes ni episode by episode ni episode by episode ndumva ikiganiro akagaruka nakagaruka kabisa nakagaruka kabisa akagaruka ukadusobanura ibyo bintu neza utamunyitege comment nyinshi cyane kugira tumenye ngo ese ibyo bintu kuko nibyo kandi mushobora gukora subscribe turabakunda cyane abatutiza amatwi mwese ciao ciao.